Yesu ashimwe, nshuti za resi terapete, imana guha umugisha, cyane cyane abo bahise mu gusenga ubudasiba, imana nayo ikumve kandi ikumvire, izajya ihora igusubiza buri munsi, amanywa n'ijoro. Ijambo ry'imana iravuga ngo yumva intore zayo zitakira ku manywa na nijoro. Uko urushaho gutakira imana ku manywa na nijoro, niko imana irushaho kukwiyereka, imana irushaho kukwimenyekanisha. Imana yacu irumva kandi Imana yacu irumvira n'ukuri irasubiza. Rero turi mu masengesho y'iminsi 40 kandi warakoze kuyitabira, Imana iguha umugisha. Nawe birashoboka ko ari ubwa mbere waba utujoyininze, ufatire aho tugeze. Isengesho ry'umunsi umwe rishobora kuguhindurira ubuzima. Muri iyi minsi 40 ushobora kuza ugasenga iminsi 2-3, ndakubyiza ukuri kubera kwizera kwawe, kubera uburyo wumva rwose wasenze ugasengera mu kuri no mu mwuka ugasubizwa. Rero ntuvuga ngo twaragusize ngo sinzi igihe mwatangiriye, ibyo ngibyo wowe utangiriye aho udufatiye, niho hawe niho mwuka agushyize, niho umwuka gushaka. Umwuka akwereka ikintu ukeneye. Niyo mpamvu nuhura n'ijambo ntukajye ureba ngo nibye ngo byasohotse ryari, ngo byavuzwe ryari. No, igihe cyawe kiba gitandukanye n'icy'abandi. Iminsi yanjye 40 ishobora kuba ari ugutangira uyu munsi, ariko iyawe 40 izatangira ejo, kuko umwuka wawe icyo agushakaho birashoboka ko atari cyo njye nshakaho. Aho waterewe njyewe ndasuho naterewe, ibindwanya si byo bikurwanya. Njye nshobora kuba naratewe uyu munsi ariko uzaterwa ejo. Niyo mpamvu buri muntu wese yifitiye isi ye ku giti cye abamo, itandukanye n'iya mugenzi we. Buriya ufite isi yawe ku buryo ushatse iyo si yawe mu isi y'umwuka, ubwo niko ndi kuvuga, wayikrotira ugashyiraho agapangu, ugashyiraho ibyangombwa byose bikenerwa mu iyo si. Ushobora kuyubaka rwose ukayokipa, ikintu cyose uzi cyakenerwa mu isi ukagishyira muri iyo si yawe. Byakunda warema isi yawe ushaka kubamo rwose kandi bikemera. Washyiraho urufatiro, washyiraho abarinzi, washyiraho byose uzakenera bikemera. Nayo mpamvu rero kubera ko isi yawe itandukanye n'iyanjye, niba ari ubwo bwa mbere uguye kuri iyi shene, ntuvuge ngo batangiye gusoma bibiliya baransize. No, nta muntu usiga undi mu isi y'umwuka, nta kompetisiyo ziba mu isi y'umwuka, nta marushanwa mu isi y'umwuka, nta kuvuga ngo yari uwa mbere cyangwa yari uwa nyuma, nta kuvuga ngo uyu nguyu azi byinshi ngo uyu nguyu nta byo azi, nta byo kuvuga ngo uyu nguyu ngo yageze ngo uyu ntarahagera. None mu isi y'umwuka buri wese afite ahantu he agomba kuba, ibyo agomba gukora, ubuzima bwe bwihariye. Imana rero igenda ikohereza ibyo ukeneye muri icyo gihe ugezemo. Imana iguhereza ibyo ukeneye muri icyo gihe ugezemo. Nicyo kintu uzagifate mu mutwe. Rero tutavuze byinshi, tugiye gusengera akanwa kacu, tugiye kugasiga. Turi kwisiga aya mavuta ya Besaleli, yankoze amavuta y'abami n'abatambyi, amavuta ya Aroni n'abana be, aya mavuta y'umwuka wera, aya mavuta abahanga bakoze, aya mavuta nyuma yaho ngo hari n'imibavu bakoze. Haleluya, njyewe nkunda gucya, haba mu isi y'umubiri nkunda gucya, no mu isi y'umwuka rero nkunda gucya, kuko naje gusanga Imana ari umucyo. Imana ikunda ibyiza. Murebe igihe Imana yafashe iri kurimbisha ihema ry'ibonaniro. Reba ibintu by'agaciro Imana yaremesheje ihema ry'ibonaniro. Reba ibyo yaremesheje isanduku y'Uwiteka. Reba ibiri muri iriya sanduku y'isezerano. Urebe uburyo bayifata. Urebe Imana ikunda ibintu biri simati. Ikunda ibintu bikeye. Ni nayo mpamvu rwose pe. Niba uri umukristo, jya wiyitaho uko ubishoboye, wumve muri wowe urakeye, haba ku mubiri ndetse no ku mwuka. Imana ikunda gusa neza, irabikunda cyane. Ikunda isuku,
ikunde imibavu ihumura neza. Yesu bamushyize amavuta ku birenge arishima aranezerwa, kandi uwari yamushyizeho yari indaya, ariko ayo mavuta yaramunejeje. Imana ikunda ibintu bisa neza, Imana ikunda umucyo, Imana ikunda ibintu bikeye. Ntabwo ikintu kiri clean ntabwo Imana icyanga. Niyo mpamvu ubuzima bwawe ugomba guhoranira guhora uri clean, usa neza, ushining. Njyewe narakubwiye ngo sinshobora kuryama ntaramara kwikuraho ibintu byose numva naba niriwemo bibi, ibyo navuze, ibyo natekereje, ibyo nakoze, aho nakandagiye, ibyo nakuye mu bantu, energy negatifu zabo zose ndazibasubiza, vibrasiyo ziri toxike ziri negatifu zikabasubiraho. Njyewe nditandukanya, nkunda kurara ndi clean, ku buryo mbyama mvuga ngo ndi njyewe, ndi njyewe, ndyamye ndi njyewe. Ikindi kintu kindimo ni umwuka wera, ni Kristo, ni amaraso ya Yesu, ni Uwiteka Imana, ni abamarayika bari oturudemwa, ni ijuru, ni ibindi byose. Isi ibyo yanyujujemo, ibyo yanyirijemo nabyikuyeho, ndara ndishuwa ko byarangiye, ndi clean rwose. Nawe rero ujye ubikora, ujye ubihozaho umutima. Reka tudatinze akanwa kacu tugasengere. Rero impamvu zo gusengera akanwa, imvugo zacu, reka nkubwire, uzi ko hari umuntu w'intyoza mu magambo, igihe cyose agiye muri interview yabona akazi, ariko wowe wagenda ukavuga bakumvura innocence. Uzi ko mu kazi hari umuntu mukorana uzi kuvuga, yavuga bakagira ngo ni umuhanga kandi umurusha ubwenge. Uzi ko umuntu ufite impano yo kuvuga hari ahantu yakwinjiza wowe utakwinjira. Uzi ko ahabwa akazi ukakabura waramusobanuraga mu ishuri, ari wowe wagiraga amanota ya mbere kubera afite ariya mavuta y'ijambo afite. Aroni niwe wasemuriraga Mose, kandi Mose niwe wari waratoranijwe n'Imana, ariko kubwo akanwa ke Imana yaramutoranyije kugira ngo agendane na Aroni nako na Mose. Akanwa kawe kakugeza ahantu utashobora kwigeza. Iyo ufite amavuta y'ijambo urubahwa, cyo ni icya mbere, kivuze kiremerwa, cyo ni icya kabiri. Ikindi Imana irakuzuza. Ijambo ravuga ngo anyuzuza, ngo yuzuza akanwa kanjye. Imana igenda yuzuza akanwa kawe. Iyo ufite aya mavuta y'ijambo, Imana ikuzuza ibyo kuvuga, Imana iguha ibyo kuvuga, kandi ibintu byo kuvuga biba bikenewe. Ukamenya igihe cyo kuvuga n'igihe cyo kutavuga, ukamenya ijambo urekura muri icyo gihe, ukamenya buri wese ijambo uri bumubwire. Kubera ko uzi ko ijambo uzi neza ko rirema. Imana yaturemeye mu ijambo. Mu ijambo niho waturutse. Ni nayo mpamvu iyo ufite aya mavuta y'ijambo urarema, ugira ubuzima buhora burema. Iyo ufite akanwa keza ntabwo uva mu masengesho yo kwinginga no gusaba ukinjira mu masengesho yo kurema. Iyo ufite aya mavuta burya amasengesho aratandukanye, agiye atandukanye bitewe na nivo spirituel ugezemo, cyangwa se n'uwo munsi uko byagenze na vibration spirituel ufite. Ariko reka nkubwire, amasengesho arema afitwe n'abantu bake. Ni abantu rero bafite amavuta y'ijambo. Aravuga ngo habeho hakabaho, aravuga ngo ndakwirukanye Satani akagenda. We akoresha ijambo ry'Imana, ahagarara mu ijambo ry'Imana, ibintu byose bikabwumvira. Reka rero aya mavuta uyagire aho kugira ngo uzajye ugenda usupriye umuntu, ubwire umuntu ngo fasha wakabyara we, wampereye umwana akazi, wazamfashije kubona akazi, cyangwa wambabariye tukazabana, uko ngukunda. Aho kugira ngo ugire ubuzima bwo guhora winginga abantu n'ibintu, buhora ubuzima bwo kwinginga, winjire mu yindi dimasiyo kukereya wo kurema, ujye ugenda uvuga ngo mu isi y'umwuka winjire, mvuga ngo mpa akazi, nakiriye akazi, ndarema akazi, ninjye utanga akazi. Ahubwo uhindura
iyo ufite aya mavuta haleluya uradomina uhinduka umuntu uri domina uradomina ahantu hose uri uradomina akanwa karakomeye reka nkubwira akanwa karakomeye imana iguha aya mavuta imana iguha amavuta y'ijambo imana igusigira akanwa imana igusigira akanwa uyu munsi wa none uzajya uganiriza bosi wawe avuga ati wow mbega umukozi uyu munsi wa none ujya imbere y'iterana ushima imana uvuga iby'imana yagukoreye abantu bavuga ngo mbega umuntu ufite impano uyu munsi wa none ubwiriza ubutumwa uvuge kristo abantu bavuge ngo wow mbega umukozi w'imana uyu munsi wa none utahe mu rugo uganiriza abana bawe n'umufasha wawe ubabwire neza mu kinyabupfura bavuga ngo mbega umugabo mwiza uyu munsi wa none haleluya imana amavuta y'akanwa azakugeza hirya kure azakugeza aho utagombaga kwigerera umuntu ufite amavuta y'akanwa haleluya icyo avuze cyose kiba kiryoshye wumva wamutega amatwi ofete hari umuntu waguhamagara ukifuza ko n'ejo yaguhamagara ukifuza ko n'ejo bundi yaguhamagara hari umuntu muvugana ukumva afite ikintu kidasanzwe mu mvugo ye ubujya akurikiranya amagambo ubujya avuga yiyoroheje cyangwa se n'ubujya atavuga yiyoroheje ariko muri to irotantike muri to y'ubumana mu buzima muri to itabresa abantu idakomeretsa abantu kankubwire niba hari umuntu w'umutoxique ubaho ni umuntu udafite aya mavuta y'akanwa umuntu udafite amavuta mu mvugo aba toxique ntiyatinya gufata igitutsi runaka akagihurutura ntiyanatinya no kukivugira mu ruhame uretse no kuba yakikubwira muri babiri no mu ruhame arakivuga umuntu udafite aya mavuta y'ijambo aratukana agira amagambo abresa wa muri babiri akagukomeretsa akanwa ke kakavamo ibintu bikomeretsa yumva yagutuka rwose aba yumva we lo contraire abantu badafite aya mavuta bumva bashoboye kuvuga bumva rwose umva baravuga ariko bavuga ibintu bibi ubwo nubwoko bwa mbere bw'abantu badafite aya mavuta hari n'abandi badafite aya mavuta ariko babakozi b'imana abangaba satani yaragiye abroka communication yabo kuko azi ko mu gukomunika ariho hari nyenyeri yawo aragenda arabafunga ku buryo uyu muntu afite ibintu byinshi byo kuvuga ariko akabura uko abivuga gakeke kagira isoni aratinya abatimide cyane ntagapfa kuvuga byoroshye aba bantu baba bafite amavuta y'Imana ariko Satani yafunze abantu bafite aya mavuta ariko Satani yafunze barangwa no kuba timide bakitinya ariko nanone iyo bavuze bavuga ikintu cyiza ntago bashobora kuba bashobora gukurikiranya amagambo ngo batange ubuhamya neza kandi babufite bifuza kuba bashobora kujya hagarara hariya bakavuga ariko bikanga ariko iyo babishoboye gatoya umva bavuga ibyiza ni nayo mpamvu rero wiyidentifiye muri aba bantu batatu hari umuntu ufite amavuta azi kuvuga pe kandi avuga ibyiza abantu bakamukunda nagushyira muri abo bantu nakwifuriza kuba muri abo bantu icya wa kabiri ni umuntu w'umusatani kudafite aya mavuta uvuga ibintu bibi utukana ushira isoni umva ibintu byose mu kanwa ke birahaca akanwa ke nta kontorore kagira ni umwanda simwifurije kuba uyu muntu niba ujye bijya bikorohera gufata ikintu kibi ukakivuga kuri mugenzi wawe niba mwa muri kumwe muri babiri ukavuga ngo runaka uri iki n'iki ntago mbikwifurije ntuzabyongere ntuzabyemera akanwa kawe nikazongere kuba mondisi gacamo ibintu byanduye nikaza njye numva abantu batukana mba numva akanwa kawe kameze nk'akanuka kaba karimo umwanda mba numva ari umwanda njye numvise n'umuntu utukana uvuga nabi ushira isoni mba numva ari umwanda biranukira mba numva binukira njyewe niyo ngeze mu rugo ngiye kwiyuhagira muri dushe ibyo bintu mba numva ndi kubyikuraho ntago nkunda umuntu utukana akanwa gatukana sinkorana nako undi muntu wa gatatu ni umuntu ufite amavuta y'Imana ariko Satani yafunze abarozi bafunze inyenyeri barayitwaye kuko bazi ko akanwa kaba ariko kazagukiza
ntushoboye kwiyexprima, ntushoboye kuvuga ibikurimo kandi wumva bikubyiganiramo ari byinshi, usaba Imana rero iragusigaye amavuta ngo igushyire ikara ryaka ku munwa. Niko Bibiliya ivuga, nigushyira ikara ryaka ku munwa urashobora kumera nk'akanwa k'Uwiteka, ubashe kuvugira Imana, ugobodoke, wirekure, uvuge iby'Imana yagukoreye, uvuge ubumana, uvuge Kristo, uvuge imbaraga ze, isi ibohoke ku bwawe. Imana iguha umugisha. Rero fatanya nanjye dusenge, fatanya nanjye dusenge. Iminwa yacu murabizi ijambo riravuga ngo nukuri bigaho mu bushimo ngo uzaba nk'akanwa k'Uwiteka. Bishatse kuvuga ko igihe cyose uri umuntu ufite aya mavuta, wamaze gusigwa aya mavuta yo kwera no gukiranuka, umera nk'akanwa k'Uwiteka. Akanwa k'Uwiteka karavuga bikaba, kagategeka bigakomera, nawe ni kumera. Akanwa k'Uwiteka karahanura, kavuga ibizaba n'ibyabaye. Haleluya. Ushobora kugira akakanwa k'ubuhanuzi, ushobora kugira akakanwa, umva ugira akanwa gakenewe ahantu hose kuko ufite aya mavuta. Ndayakwifurije, ni ukuri nyagusutsemo, ndayakunywesheje, nyagushyize ku rurimi, nyagushyize mu muhogo, ayo mavuta kugaragareho, aya mavuta kugendeho, aya mavuta gufateho, ayo mavuta Imana igitanga. Umuntu udasanzwe ukagira akanwa k'Imana, iyo munsi wa none nyagushyize ku buzima bwawe. Subiramo aya magambo, uvuge ngo Uwiteka Imana Nyiringabo, ndi imbere yawe mbanza kwiyeza, ndafata ibigawa ndabivangura n'ibishimwa. Ibigawa bijye kure yanjye, ibigawa bimveho, ibintu byose byanduye, ibyaha byose bimve ku buzima bwanjye. Nitandukanyije nabyo nk'uko isi itandukanye n'ijuru, nanjye nitandukanyije n'ibyaha byanjye. Uyu munsi wa none mfite akanwa k'Uwiteka, reka akanwa kanjye kubw'imbabazi z'Imana kakira amavuta yo kuvuga Imana, kakira amavuta yo kuvuga ibyiza, kakira amavuta yo guhumuriza abantu, kakira amavuta yo kurema, kakira amavuta mu izina rya Yesu wabanga ku musaraba Golgotha, avuga iby'Imana yankoreye. Akanwa kanjye kajya kwifuzwa aho kugira ngo kabere abandi igikomere, aho kugira ngo kabere abandi inzitizi, aho kugira ngo abantu bajye bibuka ngo yambwiye nawe. Aka kanwa ukagira akanwa gashimwa, ukagira akanwa gashimwa. Uwiteka Imana nsiga, nsiga amavuta ku ijambo mvuga, ijambo rinsohotsemo ryose ribigera, ijambo rinsohokamo ryose ribirikijijwe, ijambo rinsohokamo ryose rigera ibirikwiriye mu gihe cyaryo. Mu izina rya Yesu mbohorera akanwa, kabohore. Niba hari imbaraga Satani yashyize mu mivugire yanjye, muri kominikasiyo yanjye, kugira ngo ntazabasha kuvuga nkanakuvugira, izo mbaraga zibohoke zimveho, izo mbaraga zicike zimveho, izo mbaraga zimeneke zinshireho, izo mbaraga amaraso ya Yesu azinkureho. Nisize ayo mavuta, ndanyweye ayo mavuta, nyashyize ku rurimi, ku muhogo, ku ijwi, ku mpumeko yanjye, kugira ngo ngire akanwa k'Uwiteka, kugira ngo mpanure, mpanurire abantu ko Kristo agira neza, mpanurire abantu ko turi abana b'Imana, mpanurire abantu ko turi abanyamugisha, mpanurire abantu iby'Imana izabakorera, kuko nicyo naremewe mu izina rya Yesu. Urakoze ko kunsize, urakoze ko kunsize. Amavuta ya Aroni urayansize, haleluya yaransize. Amavuta y'abatambyi urayansize, izina ryawe niruhabwe icyubahiro. Ndagushimiye ko kubohoye imvugo yanjye, ndagushimiye ko utazongera gutuma mvuga ikintu cyanduye, ikintu gikozeje isoni, ikintu giciriritse mu kanwa kanjye ntikizongera gucamo. Aya mavuta ntabwo yanyemerera. Ni amavuta yo kuvuga Imana, ni amavuta yo kuvuga Kristo, ni amavuta yo kuvuga iby'Imana yankoreye. Mu izina rya Yesu wabanga ku musaraba Golgotha, ndagushimye koko umpinduye mu ijambo kandi umpaye ijambo none n'iteka ryose. Amena. Data, ndashimiye kubw'uyu muntu dusenganye, umuha umugisha, umwiteho, umugirire neza uyu munsi wa none. Umuhakanwa uyu munsi, umuhakanwa akavuga, aho avugira batega amatwi, aho yinjira batega amatwi ijambo none hazajya avuga, bazajya bavuga ngo waho, mbega umuntu uzi kuvuga, mbega umuhanga, mbega umunyabwenge, mbega umuntu usobanutse. Ndashyira imbaraga z'igikundi mu kanwa ke, ndashyira imbaraga zo kurema mu kanwa ke, ndashyira imbaraga zo
gukundwa no kwemerwa no kubaha mu byo avuga byose mu izina rya Yesu. Amaraso ya Yesu amurinda uyu munsi, uburinzi bw'Imana bumwuzureho, kiganza cy'Imana kimukomeze, amababa y'Uwiteka akomeza muhishe kandi amwimane, amajya n'amazi akomeze kukubona none n'iteka ryose. Amen, amen.